एक ठो कार देखी। Rero umunsi umwe dancing car. Nza kubona imodoka ibyina. Imodoka ibyina. हमारी समझ में आया कि ई गोला के लोग Nibwo namenye ko mugira impunzi zacu. सिर्फ वो अपने body के ऊपर Ahubwo mwe hari ibintu mwambara ku ruhu rwanyu bita fashion, imideri, imyenda. Yasanze abantu bambaye ubusa, nibwo yamenye ko abantu burya bameze nka we. Arangije akubitamo imyenda. अब हवा तुम्हारे गोला के लोगन के साथ मिलजुल सकता था, लेकिन पता नहीं काहे से Ati ubwo icyo gihe nanjye natangiye kwambara nk'abantu, ariko aho nyuze bakanseka. Ayiwe, nimurebe, igice kimwe ni umugabo, ikindi ni umugore. थोड़ा Ayiwe. लगा समझे माँ। Ati gahora gahora nibwo nabimenye. और ladies का Habaho nanone imideri y'abagabo, hakabaho n'iy'abagore. Fashion अलग, रात का fashion अलग। Hakabaho imideri yo kujyana ku kazi, hakabaho n'imideri ya nijoro. Fashion अलग। Hakabaho imyenda nanone bakorana siporo, hakabaho n'imyenda yo mu kazi muri serivisi. कपड़ा लत्ता के साथ हमारे हाथ लगा। Ati muri iyo myenda si ibyo gusa, nabonyemo amafoto y'abantu, kumbe ni amafaranga. Arebye gutya abona ayo mafoto, umuntu aragenda bakamuha igiporezo. Oh, nawe araza. धीरे धीरे समझ में आया कि ई फोटो बहुते जो Byarantangaje ukuntu rwose aya mafoto atuma umuntu abaho. ई फोटो दे के खाए के लिए रोटी मिल जाता था। Ushobora kuyahinduranyamo ibiribwa. तो जमा करना शुरू कर दिया। Ati icyo gihe naragiye guhigira amafoto, album ndayuzuza, nzana amafoto, amafoto, amafoto. Ifoto yarayibonye, ifoto iriho uriya musaza wijyanye urarya Gandi. Azana urufoto ahangaha. क्या भाई? Ibi ni iki we? Avana yindi. दे रिया हो। Yako, ibi ni iki? Avana yindi. भाई, कबाड़ हमारी दुकान पर काटे ले रहा। Aho komeza kumereza iyi myanda, ibi ngibi ni ibiki? हाँ। Oh, ureba noneho ko uzanye akantu kazima gakira sha. Feeling आया कि ई फोटो Oh. सिर्फ एक किस्म का कागज पर है। Ati nahise menya ko ifoto y'uriya musaza atari buri foto yose, ahubwo ari ifoto imwe yemewe. ई फोटो का Ubundi ibindi bipapuro biriho amafoto y'aba ari umwanda, ntacyo bimaze, abantu barajugunya. अब पैसों और कपड़ों का।